Esa shimwe bene data turabaramukije mu izina rya Kristo Yesu. Twishimiye kongera kubana namwe muri riteraniro, twishimiye kongera kwegerana namwe kuri iki cyumweru, ni kwa kundi tujya tubana kandi tukazana n'abatumirwa. Turi kumwe n'ubundi na Evangeliste Muzirango Niskovi. Mwigeze mubana n'ubundi araza kuvuga byinshi Imana yamuhambiririye, ndabizi neza. Ntabwo ari buze kubura icyo ababwira, kandi twishimiye kubana nawe mukozi w'Imana. Yesu ashimwe. Nishimiye kukubona, nishimiye kubana nawe. Uyu munsi ndagira ngo abari buze kutubwiriza ijambo ry'Imana. Muri riteraniro abantu badukurikiye baze kubyumva, uyu mwanya nge nakoze cyane narushye. Ntabwo ndwaye, ndi muzima. Abantu bataza kubona ngiye ku ruhande bakavuga ati se pastor byagenze gute? Nge ndi muzima ariko nakoze, nabwirije amateraniro arenga hafi abiri, ngira ngo nabiri. Rero numva ntameze uko nkwiriye kumva nakabwirije, ndagira ngo abari kutubwiriza muri uyu munsi. Reka manze niyegereze abadukurikiye bose. Turabiyegereje abakristo ba Harvest Christian Church by'umwihariko paruwasi ya Bethlehem. Turabiyegereje mwese aho muherereye. Twiyegereje kandi inshuti zacu zidukurikirana. Hari abari i Rubavu Gisenyi, hari abari mu Majyaruguru Nyagatare, aho ni mu Burasirazuba, ahandi ni mu Burengerazuba, hari n'abadukurikirana bari mu Majyepfo Butare Gikongoro, hari n'abari Kibuye Rusizi, ndetse naho baradukurikirana. Twibuka abantu by'umwihariko ba Bugesera. Bugesera baradukurikirana. Niba uri Bugesera turagusuhuje, Imana iguhe umugisha. Ntabwo twabura kuzirikana abantu mu karere ka Gasabo. Gasabo turabasuhuje, kandi rwose Gasabo niho dukorera, niho duturuka, na Skovia niho aturuka. Nui wacu Skovia turagukunda. Uyu mukobwa wa Yesu rero nawe aturuka mu karere ka Gasabo. Abari Nyarugenge turabasuhuje mwese. Abari Kicukiro turabasuhuje mwese. Abari mu mujyi wa Kigali turabasuhuje. Njyewe murabizi amazina yanjye ni Ndorimana Edouard, kuko dusanzwe tubana. Kuri uyu munsi rero munyemerere mbahe uyu mutumirwa wacu dora tubana, maze aganire namwe ijambo ry'Imana. Mbere yuko muhakanya, reka musengere Imana. Mwami Yesu turagushimiye, tugushimiye ko uduhaye aka kanya. Iri teraniro niwe wariteguye, reka umugisha wawe ube kubadukurikiye, kandi imbaraga z'umwuka wera zibe kuri buri muntu wese ujye gukurikirana ijambo ryawe. Ubuhanuzi bugiye kumanuka, utange iyi mitima babashe kwakira ibivugwa biciye mu kanwa k'umujakazi wawe, maze ijambo bakira riremo ubuzima bwabo, rikize indwara, rihindure byose, maze imitima yacu irusheho kugubwa neza. Urakoze kubana nawe kuva atangiye kugera ku musozo mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Karibu umukozi w'Imana. Haleluya. Amen. Arimo gusenga hari akaririmbo twaririmbaga kera gahereko kaza, reka mbaririmbire. Ndi umuhanga mu kuririmba. Karavuze ngo muri njyewe karamanutse, abavandimwe nibavuga ngo karatibutse, ukumva bivugitse neza. Munsi y'amababa yawe Mana ndifuza kwiberayo akaramata. Munsi y'amababa yawe Mana ndifuza kwiberayo akaramata. Munsi y'imbabazi zawe nyinshi nifuza kugumayo akaramata. Haleluya. Mu kubaho kw'Imana hararyoha. Munsi y'amababa y'isumba byose hararyoha. Ubuntu bw'Imana burarenze, hari igihe ubura ukuntu wabivuga. Ariko dushimiye Imana uno mugoroba ko iduhaye umwanya mwiza, iduhaye amahirwe yo kongera kuvuga ku buntu bwayo. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Ejo bundi nari ndimo mpishurirwa ijambo, mpishurirwa ubuntu bw'Imana. Umuntu aranganiriza arambwira ngo ubuntu bw'Imana bivuze iki? Arambwira ngo ubuntu bw'Imana ngo bivuze kubaho nyuma yo gukora icyaha. Uwiteka ahimbazwe. Arambwira ngo kera icyaha wakoraga cyabaga gifite igihano, ariko ubu ngubu abantu bagendana ibyaha bari mu mudendezo kubera ubuntu. Nabatekerejeho mbona iteka icyaha cyabaciragaho buri munsi itugirira ubuntu, itanga umwana wayo kugira ngo nawe wakoze icyaha ubeho kugeza igihe imbabazi z'Imana zizakurehereza kwihana. Rero iyo ntekereje ku buntu bw'Imana
nkatekereza ukuntu tubaho mu buzima bwa buri munsi atari imirimo myiza twakoze tutakiranutse ngo bitume Imana iturinda tutatanze ibitambo bikwiriye ngo bitume Imana iturinda tukabaho ku bw'ubuntu bwayo niyo mpamvu munezero wuzuye umutima wanjye nkavuga ngo nukuri mu mababa yawe nifuza kuhaba kuko niho honyine umuntu abari nta kiguza atanze kandi akarihirirwa byose ndetse n'ibyo atabonera igiciro bikishyurwa Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibaho umugisha no mugoroba mfite ijambo Imana yashyize ku mutima riri mu gitabo cya Mariko ibice bitanu abakunzi banjye hirya no hino abankunda abanyandikira abanterefona abampa intasho biturutse ku mushumba akambwira ati hari abantu bagutashya hari abantu bagusuhuza mu by'ukuri abo bantu basuhuza nanjye ndabashuhuje kandi ndabaramukije mu izina rya Yesu ndashimira Imana yashyize ikintu gikomeye mu buzima bwanjye gituma abantu bankumbura batanzi gituma abantu bantashya batarambona ahari umuntu ashobora gutekereza ko ari ibintu bisanzwe ariko kuri njyewe mvuga nka wa mugabo waririmbye arava ngo who am I that you are mindful of me ni njyewe ndinde ku buryo ntekerezaho abantu bakagukunda abantu bakakwishimira abantu bakaguhamagara abandi bakifuza guhura nawe noneho wahura wabona muzira nkoni hari igiye screen nyagura duhuye usanga biri hanyuma y'ibyibona ariko ndashimira Imana ko ibyo bitagaragara ibyo bidafite agaciro ibyo bitari binini cyane hari ubunini Imana yashyize muri jyewe ihimbazwe ku bw'imirimo yayo ntacyo turi cyo ntabo turi bo ahubwo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo niyo ifite ikiri cyo muri twebwe umuntu ashobora kubwiriza akikubita ku gatuza ariko nuzajya ubwiriza ajya wibaza ngo se navuze mpambara mpambara ni data niba utavuze so rero ntukikubite ku gatuza kuko Imana y'amaboko yaguhaye ubwo buryo bwo kuyivuga twebwe turi bande ngo tuvugire umwami w'abantu turi bande ngo tuvuge mu izina rye ntabo turi bo n'ubuntu bugeretse ku bundi haleluya haleluya reka tu reka nsome iryo jambo gusa mwumve ko mbakunda kandi mbahobeye mu izina rya Yesu uburyo bwose uzajya ubona bwo kumvugisha ni karibu ntabwo ndabyibuha sindaba munini cyane haba imbere n'inyuma bizakorohera rero gushyikirana nanjye no guhoberana nanjye pasteur ajya baha nimero zanjye mu ndamutse kuko ntazi igihe nsigaranye mu isi cyo gukundwa no kwishimirwa n'abantu mwamahabwa icyubahiro usanga uri umugisha kuri njyewe cyangwa Imana inyujijemo umugisha wawe kuko turi ingingo zigirirana umuntu wese akeneye mugenzi we umuntu wese akeneye umufata amaboko ukeneye n'ukubwira ngo ndagukunda ukeneye n'uguhobera akavuga ngo uri umuntu mwiza hari abantu bakeneye gushimwa bakeneye kumva amagambo meza wasanga nanjye ayo magambo nyakeneye cyangwa se uyakeneye kugira ngo nyakubwire ntugatakaze rero umuntu Imana iguhaye kuko umuntu Imana iguhaye ninjira kamaro mu buzima bwawe ndetse no mu bwami bw'Imana reka tuganirire ijambo reka some abantu njya nkunda kuganiza ijambo ry'Imana mbabwira ko nkunda gusoma Bibiliya uretse no kuyisoma ngenyine ntega amatwi nkunda no gusomera abantu bakumva ndibuka kera nkiri mutoya abashumba bajyaga baza kunsaba umubyeyi wanjye kugira ngo njye gusoma Bibiliya mu biterane mwamahabwa icyubahiro nkagenda nkasoma Bibiliya nkumva ndanezerewe natangira gusoma nkavuga ngo Mana uranyemereye ngiye gusoma ijambo ryawe ni gute ngize amahirwe yo gusoma ijambo ryawe ese nanjye biremera umunezero kanyuzura nkaho Imana inkijije indwara kubera iki njyewe ndinde gusoma ijambo ry'Imana kandi hari abantu benshi badashobora kumpa discours zabo ngo nzibasomere ariko Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ikemera njyewe mwene naka umugore wa runaka ndagira ngo nanababwire ko ntakiri umukobwa Imana yangiriye neza yampinduriye kiciro cy'ubudehe ndi umudamu ndubatse mfite umugabo mwiza rero abankunda n'abanezerwa mujye muvuga ngo uriya mudamu kubera ko ngana n'abakobwa cyangwa nsa nabo ntibivuze ko nkiri umukobwa kandi ndabishimira Imana nitunegerana uzasanga imyaka utekereza atari yo mfite kuko mfite imyaka ihagije ingana n'amagambo mvuga hari abantu bavuga ngo kuri umwana ukavuga ibintu bikomeye ntago ndi umwana ku buryo ntavuga aya magambo mvuga ariko ndabishimira Imana kuko iyi coverage iyi pochette yampaye ndayihimbariza Imana kuko ni nziza n'ubuhamya kuri jye Imana y'umwami wacu Yesu Kristo
ibaho umugisha reka dusome ijambo ry'Imana ngo Yesu yirukana abadayimoni benshi mu bantu amen uyu munsi Yesu yirukana abadayimoni benshi mu buzima bwawe uyu munsi Yesu akwirukanira abadayimoni bananiranye abo maze igihe ugendana nabo umwami Imana imbaraga z'Imana zururuke mu rugo rwawe zururuke mu muryango wawe zururuke no ku buzima bwawe abadayimoni bamaze igihe ubagendana wirukanka ukanga hirya no hino mu izina rya Yesu Kristo uyu mugoroba imbaraga z'Imana zururuke abo badayimoni birukanwe kandi ubutazagaruka mu izina rya Yesu bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'abagadareni yomotse uwo mwanya umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira yabaga mu mva nta warukibona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu kuko kenshi bamubohesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura nihagira umuntu ubasha kumuhosha iteka ryose ku manywa na ninjoro yahoraga mu mva no ku misozi asakurizayo yikebesha amabuye abonye Yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira ataka ijwi rirenga ati duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose nkurahirije Imana ntunyica urupfu n'agashinyaguro kuko yaramubwiye ati dayimoni we muvemo aramubaza ati bitwa nde undati ingabo ni ryo zina ryanjye kuko turi benshi aramwinginga cyane ngo atabirukana muri icyo gihugu kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha nuko baramwinginga bati twohereze muri ziriya ngurube tuzinjiremo arabakundira abadayimoni bamuvamo binjira muri izo ngurube umugana wirukira mu gacuri zisuka mu nyanja zihotorwa n'amazi zari nk'ibihumbi bibiri reka dusome abanyefezi cyangwa abefeso haleluya sina ryawe rihabwa icyubahiro uri se umwami wacu Yesu Kristo tugushyize hejuru uri imana y'amaboko uri imana yo kwizerwa turasoma igice cya gatandatu n'umurongo wa cumi ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu bo mu ijuru nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe dusoma igitabo cyo kuva ibice 14 haleluya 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 Yesu ahimbazwe cyane reka dusome ku bice 15 kamanza soma 12 murongo 24 hanyuma simbuke kuri 15 soma murongo wa 8 twumva iki mwuka arimo kuvugana natwe no mugoroba kuva 14 umurongo wa 24 mu gicuku cyanyuma uwiteka yitamurura mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'abanyagiputa bacikamo igikuba akura inziga ku magare yabo bituma kururika biruhije cyane abanyagiputa baravugana bati duhunge abisirayeli kuko Uwiteka abarengera akarwanya abanyagiputa reka dusome ibice 15 murongo wa 7 reka bariho ntangirira isumba ryawe ryinshi ryatumye utura hasi abaguhagurukiye watumye umujinya wawe ubakongeza nk'ibitsinsi by'inganagano umwuka wo mu mazuru yawe warundanije amazi yatembaga yema nk'ikirundo umuhengeri muri nyina w'inyanja haravura umubisha yaravuze ati ndabakurikira mbafatire nyaga iminyago nyibagabane nzabimariraho agahinda nzakura inkota ukuboko kwanjye kubarimbure wahuhishije umuyaga wawe inyanja irabarengera borokera nk'icyuma cy'isasu mu mazi y'umuvumba dusubiremo aho twatangiriye muri Mariko umwami ahabwa icyubahiro cyane haleluya Uwiteka we nyemerera ugenderera iteraniro turi kumwe nyemerera ugenderera abamama turi kumwe
nyemerera ugenderere aba papa turi kumwe urubyiruko runkurikiye urugenderere ingo zinkurikiye uzigenderere abateza amatwi ijambo ryawe mwa ni ijambo rikiza ni ijambo rifite imbaraga ni ijambo rizura ni ijambo rihindura ni ijambo rimanuka rigakora icyo baritumye ndagusabye ngo muri uyu mugoro wa mwa ugenda genda utugirira neza ugenda genda utugirira neza ugenda gende ucagagura ugenda genda uhindura ugenda gende wubaka ugenda genda usana ndakwinginze ntare w'umuryango wa Yuda muri iri teraniro duteranye mwami w'abami ndasenze kugira ngo ntare w'umuryango wa Yuda umuntu nkurikiye se umwami wacu Yesu Kristo n'utazi cyabuzaga amahoro ubuzima bwe ndasabye ngo imbaraga zawe zimanuke gukora ibikomeye kuko ijambo ryawe mwami rikokora amashyamba rikaramburuza impara uno mugoro w'amashyamba nakokoke ku buzima bw'abantu uno mugoro w'imigambi y'ababishani ramburure intwaro zabo zivunagurike ndakwakiriye mu mbaraga ndakwakiriye mu butware ndakwakiriye ntari w'umuryango wa Yuda ururuka gukiza no gukora ibyananiranye ibyananiye amafaranga ibyananiye imiryango ibyananiye inshuti ndakwinginze ururuke kubikora nk'uko imbaraga zawe ziri turakwizeye kandi turakwiringira Imana yacu icyubahiro ni cyawe ni mu izina rya Yesu haleluya haleluya Uwiteka ahimbazwe cyane Bibiliya yatubwiye ngo bafata hakurya Yesu ahimbazwe iyo ugiye gusoma mu bice bine usanga Yesu yaragiye kwambuka umuraba ukaba mwinshi umuraba urahaguruka ushaka kubabuza kwambuka ariko kubera ubutware bwari muri we aturisha uwo muraba uratuza ariko icyo yashakaga ni iki hari umuntu wari hakurya ngo mu gihugu cy'abagadareni mwamahabwa icyubahiro uwo muntu ngo yaramaze igihe yaravuye iwabo uwo muntu yaramaze igihe atakiwa mu buzima busanzwe ngo kuko hari imbaraga zari zaramufashe hari imbaraga zari zaramugose zimukura mu rugo rwe zimukura mu muryango we zimukura mu nshuti ngo aragenda ngo yabaga mumva Uwiteka ahimbazwe cyane ngo yabaga mumva ngo nta muntu wari ugifite wari ugishobora kumuhosha nta muntu wari ugifite kumuturisha nta muntu wari ugifite kumubwira ngo reka nta muntu wari ugifite kumubwira ngo ngaho sinzira bikunde igihe kiragera ngo atandukana n'abantu aragenda atangira kuba mumva mwamahabwa icyubahiro haleluya ndagira ngo uno mugoroba Imana itabara abantu batandukanye n'abantu ku bushake butari ubwabo hari ikintu cyagukuye mu bantu hari imbaraga zagukuye mu bantu ntukiba mu bantu ibyishimo byawe nibikiya ariko Yesu arimo arambuka kugira ngo ahure nawe uno mugoroba mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima ngo arambuka ngo akigenda haleluya ndimo kubona Yesu Kristo yarumvaga ijwi ry'uyu mugabo akiri kure cyane ndimo kubona Yesu Kristo yarumvaga marira no gutaka k'uyu mugabo akiri kure cyane ngo arambuka genda umuyaga umuraba umutanga imbere inyanjira zikuka umwami ahabwa icyubahiro hari igihe gutabarwa k'umuntu kuza hari igihe kugendererwa k'umuntu kuza akazikuka imiraba n'imiyaga itumuka gutabarwa kudashyika kuri uwo muntu ariko Yesu aravugama Yesu akirana n'umuyaga kugira ngo ashobore guhosha uriya muntu utarukigira umuhosha Yesu ahimbazwe cyane aramanuka aragenda ngo akimukubita amaso ingabo zari zaramukuye mu muryango zibona Yesu Kristo zimenya Yesu Kristo kuko uyu muntu haleluya hari igihe umuntu aba mu buzima atacyumva n'Imana atagisobanukirwa niba Imana ari imugendereye ahubwo ibimurimo ibimo akaba ari byo bimenya imbaraga zimusuye umwami ahimbazwe cyane izi mbaraga zikora mu buryo butandukanye zahagurukiye umugabo witwa Naboti zihaguruka ari ikinyoma Yezebeli amurega ikinyoma kubera ko yari yanze kugurisha uruzabibu rwe hari zihagurukira kubera ineza yawe hari zihaguruka kubera impano y'Imana iri muri wowe hari zihaguruka kubera umuhamagaro uri muri wowe ndetse rimwe na rimwe bigakunda umuntu agapfa haleluya mwami w'abamenyohereza imbaraga zo gusobanura iby'ubwami bwawe zaraje zifata Yohana zimushyira mu nzu y'imbohe
kubera ko yarabwiye umugore umwe ngo abwire umugabo bitaheraho dati kubera icucu y'umuntu kandi amategeko atabyemera umugore aramufungisha mushyirisha mu nzu y'imbohe umunsi umwe ngo Herode arimo akora ibirori isabukuru yakoze isabukuru isabukuru yatangiriye kuri Isaka nongeye kuyibona kwa Herode mwama habwe icyubahiro isabukuru banza atari nziza kubera ko isabukuru yabaye ya Isaka ngo nibwo Ishimayeli yaciye imbere ya Sara aramusuzugura ako kanya Hagayi baramwirukana isabukuru yabaye kwa Herode ibaye gutya umukobwa arabyina arabyina adebo sanda bari asakota yaba ibirori bigushakisha impamvu Imana ibitsinde mu izina rya Yesu ibirori byashakaga igihanga cya Yohana mwama habwe icyubahiro ngo umukobwa amaze kubyina anejeje umwami alebo sasevitanda boria kesadavo anejeje umwami mwama habwe icyubahiro ngo aramubwira ati niki nsaba ikintu ushaka esa votande boria sakotia ngo asaba ikintu ushaka ngo ariruka abaza nyina aramubwira ati genda usabire igihanga cya ngo uburyo buraboneka uburyo bwari bwarabuze Herodia yarabuze icyakora Yohana hari igihe umwanza guhiga akaguhiga akabura uburyo akabura aho nyura ariko umunsi umwe akabona uburyo akagufata ubuzima bwe bukarangira niyo mpamvu Paulo yabwiye Abefeso arababwira ngo rero bene data ndabasengeye ngo mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi yavuga ngo mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi n'ubushobozi n'imbaraga biri muri Yesu Kristo bidatsindwa n'ikintu icyo ari cyo cyose bidatsindwa n'abarozi ntibitsindwe n'imiryango ntibitsindwe n'indwara ntibitsindwe n'ubukene ntibitsindwe n'izindi mbaraga niyo mpamvu yavuze izindi mbaraga zarananiwe abantu barapfuye imbaraga zibahagurukiye ngo ariko imbaraga ziri mu Yesu Kristo n'ubushobozi bwe bwinshi ngo ni itegeko ry'abamedi n'abaperesi ngo ni imbaraga n'ubutwashobozi biri hejuru bikorera mu isi y'umwijima mu isi itagaragara aravuga ngo mwa Befeso mwe ndabinginze nubwo agakiza kamamaye Yesu yabwiye intumwa zaravuga ngo nta mubabyawe n'umugore nta uruta Yohana ngo ariko hayirwa ibyanjye hari intambara ziterwa n'umuhamagaro hari intambara zizanwa n'icyo uri cyo hari intambara zizanwa n'ubwenge ufite hari intambara zizanwa n'amafaranga ufite hari intambara zizanwa n'igikundi ufite hari intambara ziza zitaguturutseho zizanwe n'ishyari hari intambara ziza zitewe n'abamedi n'abaperesi na motia vozanda ndagira ngo mvugane n'umuntu urimo umeze nk'uyu muntu uri mu bice bitanu bya Mariko ngo yaragendaga we ntiyaragifite n'ubwenge basse fota ntago yaragitekereza ngo yajyaga yiharatuza umubabaro waramurengaga akiharatuza amabuye iyo umubabaro kurenza ukora iki hari kintu araba umuntu wese agira uburyo ababara hari ababara bagakuraho telefoni hari ababara kareba amafilime y'intambara hari ababara bakananirwa kurya hari ababara akagenda akicara mu gasozi iyo ubabaye ukora iki uyu mugabo we byaramurenze nta n'ubwenge yaragifite aragenda akajya mumva ahari ari impfubyi nkawe akavuga ati data bamushinguya iyi mibabaro mfite papa arayizi nta kintu yakumarira nawe yarapfuye kuko yaza kugira icyamara aba yaratinze yenda wasaraka kuvuza aba yaratinze baba barakaguhumuriza ariko kuko atabishoboye hari umuntu ubishoboye bita umwami waba adebo sanda ngo Yesu aragenda ntiyarazi yajya ariko yumvaga ijwi ryo gutaka yumvaga ijwi ryo kuboroga k'umuntu hari umuntu yararimo yumva mu matwi yamubuza amahoro ate bosa umunsi umwe ngo yararimo agenda ngo umugabo w'impumyi w'umusezi ngo ntiyarazi Yesu niba yahise cyangwa atarahita atangira guhamagara Yesu akiri kure ngo aravuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira baramucecekesha ngo ariko Yesu uyu ijwi rimubuza amahoro uyu n'abantu nguyu batimayo yaracyumva yaragifite ubwenge nubwo yari impumyi ariko uyu we nta bwenge yarafite abadayimoni baramutwikaga bakamukubita akaboroga akajya mumva ngo agafata amabuye akiharatura n'amahabwa icyubahiro yiharatura agashaka iki yaravugaga ati se aya maraso nava yenda ububabare burashira ese ibimbabaza birashaka iki birashaka amaraso yanjye hari ibintu byinshi watanze ngo ukire umubabaro hari byinshi wakoze ngo ukire umubabaro ahubwo uriyongera
hari abantu wasuye ngo wumve kumubabaro washira ahubwo ugezeyo barakuninura bakuvugiraho neza ndimo natinda kuri uyu mugabo yiharatura abantu bonyine nabonye bikase amaraso n'abahanuzi ba Bayali gihe Eliya ya ngo kugira ngo abumve we yiharaturaga kubera umubabaro avuga ati ibi bintu byankuye mu rugo ubuzi burashaka iki nanga ikiye gitamba gafata ibuye akiharatura nica ukora iyo ubabaye nica ukora iyo ubuzi ukwirwa nica ukora mu gicuko haleluya ariko ngo umwami w'abamara agenda aravuga ngo haramara sarimo kumenekera ubusa aravuga ngo haramatura atari ngombwa aragenda arambuka arwana n'inyanja kubera iki umubabaro w'uyu muntu umwami w'abamuno mugoroba agenda yumva umubabaro areba ibitambo maze gutanga bitari ngombwa areba amajoro uraya atari ngombwa areba ingendo ukoze zitari ngombwa uwiteka we mbabarira uno mugoroba ugira umuryango usura ugira umukobwa usura atevoze indare bosayaba ugira umushumba usura ndagusabye urahana afite umuntu abwira kuko aba yabwirije baravuga ngo ni wowe izina ryawe rihabwa icyubahiro Imana idukiza ngo Yesu araza ahageze umugabo ntiyari akizi uwo bavugana ngo abadayimoni baritanga bati duhuriye he hari igihe Satani agukura mu bantu yagukuye mu bantu ariko ntago yagukuye ku mutima wa Yesu Kristo yari yaravuye mu bantu ariko ntiyari yaravuye mu rukundo Yesu amukunda urukundo Yesu agukunda ruri hejuru y'imbaraga zaguhagurukiye ruri hejuru y'abantu yitandukanije nawe ruri hejuru y'abantu bagutaye kandi ruzakugarura muri community ruzakugarura muri karitsiye wabohewemo Yesu wenyine niwe waguhosha mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima atsinda ingabo zaguhagurukiye Pawulo aravuga ngo ntabwo dukirana n'abafite inyama n'amaraso turwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru abafite inyama n'amaraso ntabwo dukirana nabo abo ngabo tubabonye twajya no kwiga imbunda twajya kwiga ibipfunsi twahuruza abantu ariko ngo abantu bose bageraga kumuhosha ntibikunde kuko bahoshaga ikisi umwuka ariko Yesu Kristo irijwe araryumva kuva mu bantu ntibivuga ko Yesu Kristo atumva abantu bajya bava mu bantu mu buryo butandukanye ufite icyasha ufite igikomere ukava mu bantu ntabwo ari wowe ni ingabo zaguhagurukiye kuko Yesu yaramubaje turi bane ngo turi ingabo ni ukuvuga ngo si umuntu umwe amuhagurukiye si abantu batatu si abantu batanu si ingabo icumi ni ingabo ingabo ni iki ni legioni ni batayo yamuhagurukiye imukura mu bantu mwamuhabwa icyubahiro haleluya umushumba ashobora kutahagera ariko Yesu ngo aragenda twasomye mu gitabo cyo kuva ngo bigeze mu gicuku ngo Uwiteka yitamurura mu nkingi y'igicu yitamuruye mu nkingi y'igicu abanyegiputa ngo barabimenya mwamahabwa icyubahiro baravuga bati Uwiteka aramanutse atabaye Isiraheli kandi aratutsemba abanyegiputa bavuze iryo jambo Abisiraheli batabonye ko Uwiteka yarakaye bari bagitengurwa bavuga ngo baradukurikiranye Alessandro ngo umwanzi umubisha yari yaravuze ngo nzabakurikira mbafatire ngo mbimarire agahinda mu bice 15 ngo ari guhuha ko mu mazuru yawe ngo umuyangeri muri nyina w'inyanja haravura mwamahabwa icyubahiro Elessa Sevota icyo yakoze umuyengeri waravuze Isirayeli barambuka Egiputa bakurikiye ifungura ngo iziga z'amagare ngo zitangira gukururika mu buryo bunaniranye iziga z'amagare zagukurikiranaga mu izina rya Yesu
zikururike mu buryo bukomeye ku buryo umuyenjeri n'umuriro uturutse ku Uwiteka biza bigakongora izo nziga zitaragusatira ngo mubishari yaravuze ngo azadukurikirana ariko Uwiteka aratabara uyu mugoroba hari ugutabarwa kudasanzwe uyu mugoroba imbaraga zitabara zirurutse mu rugo rwawe zirurutse ku buzima bwawe zirurutse ntabwo wabigize mu ruhare ni nako gutabarwa kwawe utari bubigire mu ruhare kuko betafosa aho bigeze uravuga ngo ni noneho byagenda ejo bundi muvandimwe yarambiye ngo guwambaza gasozi ntarasengeraho ngo nabura umuti ngo impyisi barayibwiye ngo noneho ujye guhumira ku gasozi utarahumiraho ngo iravuga ngo kari gasigaye nagahumiyeho nimugoroba ubwo umuti burabuzi nawe nuko yambwiraga nimbwe nivuye gusenga arambwira ati nta agasozi utarahumiraho ni gahari yambwira nti nta ahubwo sinda nibwo ntangiye mwama habwe icyubahiro haleluya haleluya arahantu wagiye heshi ariko ijwi ryawe Yesu araryumva riramubuza amahoro mwama habwe icyubahiro hari ugutabarwa kuje ku buzima bwawe hari ugufashwa hari ukurengerwa kuje kandi abanzi bawe barabibona barabibona mbere yuko defosita hari cyane hari ijambo ryanejeje igihe ngo bajugunyaga Sedraka na Meshaki na Abednego mu muriro umuriro waritonze urobanura imigozi urayitwika ufata abagabo bababoshye urabarya Meshaki na Sedraka bakomeza bagira gute kandi ntabwo ba Meshaki barabutswe ntibamenye ko abo bantu bagize gute ntabwo bamenye ko bapfuye ibirimo by'umuriro nibyo byakoraga akazi Uwiteka himbaza haleluya matereza ya votisa uko Isirayeli itamenye gutabarwa mwama habwe icyubahiro uko Isirayeli itamenye gutabarwa kugeza igihe bambukiye bageze hakurya kandi Egiputa atangiye guhinda umushitsi abanzi bawe nibiguhagurukiye nibiguhiga mu izina rya Yesu bacika igikuba muri uno mugoroba imbaraga zakuyuriya mugabo mumva uyu munsi ziragukura ahantu maze igihe hari abantu bamaze igihe ahantu haleluya imbaraga zakijije Eliya amaboko ya Yezebeli hari igihe abantu batekereza yobu yaravuze ngo uwitira kunyana birindwi arababwira ngo njyewe ubugingo bwanjye buracyandimo sinakwemera ko ibyo muvuga ari iby'ukuri nzarinda mpfa nzarinda njya munsi y'ubutaka nikuyeho kuba inyangamugayo gukiranuka kwanjye ndabigukomeje hari abantu bazi ngo ibyago n'amakuba bizanwa n'ibyaha hari amakuba azanwa n'uko utakoze ibyaha ahubwo hari amakuba azanwa n'uko utumviye ubwami bw'iyi si hari amakuba azanwa n'uko utumviye abantu runaka hari amakuba azanwa y'uko utitwaye gutya ariko Imana isumba byose ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka mukiza muri byose ndavugana n'itorero ndavugana n'abantu baciye Yesu umwami n'umukiza umwami arimo agenda ngo akugirire neza Yeri yamaze gutwika abahanuzi ba Bayali agiye kubona abona umugore bita Yezebeli ashishimuye urwandiko aravuga ngo ejo nk'iki gihe ubugingo bwawe ni ntabuhwanye Eliya ntiyajyaga gushidikanya kuko yari yarisha abahanuzi benshi yari yarisha abantu benshi arangije ubwoba buraza arahunga mwama habwe icyubahiro arahunga ngo agende urugendo rurerure wenyine kuba wenyine biragatsindwa Imana igukize kuba wenyine ikintu cyakugize wenyine gitsindwe muri uno mugoroba mu izina rya Yesu imbaraga zakwayizoletinze imbaraga zagushyize ku ruhande imbaraga zagukuye mu bantu zitsindwe mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zagushyizeho kasike zitsindwe mu izina rya Yesu Kristo Eliya ngo araryama mu giti cy'umurotemu yagenze urugendo wenyine ngo ananiwe marayika arahamusanga abanza kumumara inzara haleluya
Iyo usomye uyu mugabo Yesu amaze kumukiza ngo abantu baza kuza basanga arambaye ngo basanga arimo bazana ibiryo ararya yarabayeho mu buzima butarya hari abantu batarya atakwiyiriza ubusa kandi atarwaye arimo gushakisha icyamukiza ndarya ngo bimarire iki Uwiteka we akavuga ati buka ibitambo natanze buka amajoro naraye mu izina rya Yesu Kristo marayika wasanze Eliya mu giti cy'umurotemo akamurokora amaboko ya Yezebeli akusanga nuri velesande boria sakota imbaraga z'Imana zururuke gukura abantu b'Imana mu rungabangabo ukuboko kw'Imana kururuke kuzura abantu ukuboko kw'Imana kururuke kugukize gutamba ibitambo bitari ngombwa ahujya siho ahujya ntabwo ariho Uwiteka uhishe guhuha ko mu mazuru ye umuhengeri uvure iyo mbeho umaze migihe ishire mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima imbaraga zitsinda ingabo zimanuke imbaraga zitsinda ingabo nizimanuke turatsinda ingabo z'abamedi n'abaperesi mu izina rya Yesu Kristo Yesu ndamukunda aramubwira ngo reka dusome ku murongo wa kane ngo kuko kenshi bamuboheshaga ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura ntihagira umuntu ubasha kumubohwa kumuhosha reka dusome Yesaya 61 haleluya haravuga ngo murongo wa mbere umwuka w'umwami Imana ari kuri je kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe umwami ahabwa icyubahiro no ku imbohe ko zibohowe uyu mugabo ngo bamuboheshaga iminyururu bakamushyiraho ingoyi zose ngo ariko ntibamuhoshe umwami ahabwa icyubahiro ariko ngo irya Yesu w'i Nazareti uw'Imana yasutseho amavuta uw'Imana yahaye ijambo adevosanda ngo niwe ushobora kubohora imbohe ngo niwe ushobora gufungura iyo minyururu akavuga ijambo gusa abandi bara adesande bekuria nelebo sisa fotande bekuria sandaboriasa imbara gazirenze iminyururu zimanuke ziguhoshe kuko hari ibintu byanze guhosha muri wowe hari ibintu byanze gutuza muri wowe ngo ariko Yesu amaze kuhagera ngo aratuza aravuga ati mwene Dawidi ese duhuriye he ngo daimon arasarendaringa daimon aravuga ati mbabarira ntunyice adekosa uyu munsi imbaraga zimanuke zituma ibyananiye abantu bose zituma ibyari byaranze gusezera ku buzima bwawe busezera ngo kuko ba adaimon izo ngabo zibonye Yesu Kristo zaravuze ngo za etasebo zaravuze ngo tubabarire nutwice urupfu n'agashinyaguro kuko zabonye ubutware muri we ngo kuko ni Yesu w'i Nazareti Imana yasutseho amavuta yo kubohora imbohe matevoria abandi barabohaga ariko we yaza akabohora abandi barabo adevosanda abandi baguha ibinini bisinziriza ariko we yaje bosifotaya aragukangura akakubwira ngo kanguka tugane niki betevola semotaya baguha ibinini bisinziriza ntusinzire baragucurangira ntibyemere ariko Yesu ahageze waramubwira ati niko muri bangahe umugabo ntiyarakize izina rye daimon nizo zasubizana uzikubaho mu buzima daimon arizo zisubiza uzikubaho mu buzima situasi ari gusobanura mwama habwe icyubahiro ibihe ukuntu bayemo imyenda wambaye ari gusobanura ahantu urara ariho hagusobanura uburyo ugenda ariho hagusobanura inkweto wambaye zigusobanura wowe udafite utibuka n'uburiwe uyu mugabo niwe niko yarabayeho ariko abantu bose ngo baragerageje ntihagire umuhosha n'amahabwa icyubahiro baragerageje barakoze ibintu byose bishoboka ntihagire umuhosha ngo ariko Yesu ahageze
baba ndi bya bindi byose byamuvugiragamo bya bindi byose biravuga ngo duhuriye tubonye umuntu uda utabohesha iminyororo tubonye umuntu udatera inshinge tubonye umuntu udatanga ibinini uvuga ati mwebwe muri bande mufite ubuhe burenganzira bwo gutuza umuntu aha ninde wabahaye uburenganzira bwo gukura umuntu mu bantu ninde ubu burenganzira mwabugize ryari bwo gusenya ingo z'abera uburenganzira mwabugize ryari bwo gutuma abantu babingumba ari abakozi b'Imana uburenganzira mwabugize ryari mwebwe muri bande muvogera ingo mu kazi se wowe muri bande bati turi ingabo ni ukuvuga ngo imyuka yarateranye amahanga arahuruza burasirazuba burengerazuba amajyaruguru amajyepfo Nigeria na Kenya na Tanzania na Congo biraterana kugira ngo bikure uyu mugabo mu baho byarateranye kugira ngo bigukure mu kazi byarateranye bigukura mu rya Betefosa uribuka yuko Yezebeli ajya kwica Naboti ngo yatumiye abantu arabateranya arabagurira bamurega ibinyoma ariko Yesu ahageze aravuga ngo wowe urinde muri bande uyu mugabo nagiye kuza umurabo rantega muri bande mwamahabwa icyubahiro umwami w'abami wenyine atsinda ingabo zikugize maskini warizi atsinda ingabo zigushubije mu cyaro atsinda ingabo baratumiranye barahamagaranye elefosa mwizina rya Yesu Mateo ingabo zitsindwe ubwami bwose butsindwe turatesha agaciro turambura imbaraga turambura izina mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu muri bande wowe urinde ukura umugabo mu rugo rwe urinde utuma umugore atabana be wowe urinde Yesu Kristo aravuga ngo muri bande haleluya umugore wari umaze imyaka 12 ngo we yari yaratanze ibyo byose byaramushizeho ariko uyu mugabo arambabaza yatangaga amaraso ngo yumve ko uburibwe afite hari abantu batanga amaraso hari abantu bagenda bakabashandaga bakabarasaga kugira ngo uburibwe afite yumve ko bwashira ahubwo bukiyongera ukagira igisebe ukagira n'ikindi warusanga ukagira n'ipfunwe hari abagore badashobora kwambara imyenda igaragaza intugu kubera barabarasaze aho kugira ngo yoroherwe ubabare bukiyongera Uwiteka himbazwe cyane ndashaka kukubwira ngo Yesu arimo aragenda arimo arumva ijwi arimo aragenda arimo aragenda uno mugoroba aragenda mu ngo z'abera aragenderera abashumba aragenderera abavugabutumwa aragenderera abakobwa aragenderera abamama agosita yambura imbaraga yambura agaciro atesha agaciro ubwami bwose ari bwarahagurukiye ubuzima bwawe Imana yasanze riya munsi y'igiti cy'umurotemo igusanga ahantu uri gwaramusanze arabanza aramwondora amahabwa icyubahiro Imana iguha ibyo ukeneye iguha iby'ibanze usubire mu bantu niyo mpamvu yamubwiye ngo amusanze mu buvumo ngo aramubwira ngo subira inzira bagize gute vuga ngo Imana igusubize mu bantu Hallelujah Imana igusubize mu bantu kandi yaramubwiye ati subirayo ugenda wimike runaka uyu nakiri inkota yuyu izagira gute igusubize mu bantu mwamahabwa icyubahiro Imana igusubize mu bantu ukora ibyo utarakora igusubize mu muryango ugenda ubyare utetesha abana usimbagize imbabazi wumve ko mana we subiza abantu mu bantu subiza abantu muri famiye zabo subiza abantu mu ngo zabo subiza abantu mu kazi kabo subiza abantu mu murimo subiza abantu aho bagomba kuba
ndasenga imana y'Isirayeli ngo igusubize mu bantu. Uyu mugabo ntago yongeye kuba mumva. Imana yabwiye Mose ku nyanja itukura iramubwira ngo nukuri Mose we niwongere kuntakira. Ubura amaso ureba aba bantu ureba aba banyegiputa ubona ntuzongera kubabona ukundi kandi yari nza apfa atongiye kubabona. Mwama habwa icyubahiro ariko ngo bo bari baravuze ngo tuzabakurikira tubimarireho agahinda. Imana ntishobora kwemera ko umwanza kwimarireho agahinda. Mwama habwa icyubahiro. Uyu mugoroba abakozi b'Imana turi kumwe bagiye kuza bamfashe dusenge twinginga Imana imbaraga z'Imana zimanuke zisubize umuntu mu bantu, zisubize umuntu mu muryango, zisubize umuntu mu rugo, zisubize umuntu muneze, zisubize umuntu ibyishimo, zisubize umuntu ibitwenge, zisubize umuntu ibise. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Reka twakire pastor asengera abantu. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Senga Imana, reka dufata akanya twinginga Imana idusubize mu bantu. Hari aho twirukanywe, hari aho twakuwe, hari ibyacu twambuwe, hari ubuzima bwatakariye ahantu runaka. Imana yagusubiza ubuzima, Imana yagusubiza mu bantu, Imana yakongera igakora, Imana yakuremera, Imana yafasha uriya mugabo wararaga mu mva utari ugifite kwa mu muryango, utari ugifite kureba abantu yishebeshaga amabuye, ariko mwami urageze uragenda uvugana nabo batari hagarurirwa agaciro asubira mu bamubyaro. Nyina yari akeneye umukaza, Isara akeneye umukaza, bari bakeneye abuzukuru. Uramubwira ngo nasubire mu muryango. Turinginga aka kanya bagira abantu basubira mu muryango, bongera bagira agaciro mu muryango, bongera bagira ibyishimo mu muryango, bongera bagira ihumure riva kuma. Amen. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Watanga nimero yawe abashaka kukuvugisha bakakuvugisha. Ni 0 7 41 14 14. 0 7 40 94 14 cyangwa 0 8 0 7 85 14 15 45 14 45. Imana y'amaboko ibahe umugisha. Imana imuhe umugisha. Urakoze mushiki wacu. Mushobora kudukurikirana kuri Duhumurizanye TV, naho habaye inyigisho zacu. Hari abantu bashobora kuba muvuga ati se twababona gute kuri Duhumurizanye TV, ni channel ya YouTube. Mushobora kudukurikirana mugafata umwanya mugakurikirana inyigisho zacu zitambuka, muzazibonaho. Ikindi ni buri cyumweru tuba turi hano. Mujye mudukurikirana amateraniro. Ijambo ry'Imana ribohora, ijambo ry'Imana rikiza, ijambo ry'Imana ritanga ubugingo.
ntimuzaribura duhari kandi umugisha w'Imana ubane namwe. Nimero yanjye murayizi irahonga kurekara, mushobora kuyireba ubasha kugira ngo tugusengere, waza kuduhamagara ntacyo bitwaye. Imana iguha umugisha, Imana ibagirire neza, mugira icyumweru cyiza, amahoro y'Imana be muri mwe. Shalom, shalom.